Niba wagize amahirwe yo kuzenguruka ku mbuga nkoranyambaga uno munsi nakabuze no nkuru wayibonye, nimwe mu nkuru ngiye kuvugisha abantu benshi mu buryo butandukanye, nimwe mu nkuru ngiye kugarukwaho ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, haba kuri Instagram, TikTok, Facebook ndetse no ku rukuta rwa YouTube. Iyi nkuru yongeye kugarukwaho n'abantu benshi n'uburyo itangaje. Ushaka kwibaza ngo byagenze bite? Ese kubera iki abantu bari kwigarukaho? Niyo mpamvu ndi hano kugira ngo tuyirebere hamwe. Ubona wundi bamwita Moses, uyu nguyu washinze icyo bita Motion. Uyu ni umunyamideli ukomeye mu gihugu cy'u Rwanda. Ibi byarenze birambuka bigera no ku isi hose. Ubu kugeza kuri uyu munsi yagiye kugaragara mu mafoto yambaye ubusa. Ni imwe mu nkuru zongeye kuvugisha abantu cyane. Kandi ababyibuka neza, iyi si inshuro ya mbere bibaye, byongeye byisubiramo. Ariko ushaka kwibaza ngo byatewe n'iki? Ese kubera iki bari kubigarukaho? Ese yabitewe n'iki? Niyo mpamvu ndi hano kugira tubigarukeho. Njye icyo musaba, making sure ko wakanze subscribe, ubundi usige comment na like tujye tubana buri munsi. Kandi niba hari ikiganiro mu byo twakoze byagucitse, wasubira inyuma ukagenda ubisubiramo byose. Ni ibiganiro byiza cyane, birimo inkuru nyinshi zishimishije, kandi harimo byinshi wakigiramo bikanagufasha. Njye nk'ibisanzwe bumva kuri mikoro ni Philox Aime. Nkwaye ikaze mu kiganiro nanone, gusa mbere yuko tujya kure ngo tumenye ibyabaye ndetse n'inkuru yabyo, ndagira ngo tubanze tugaruke kuri uyu musore bita Moses. Ese ni muntu ki? Yavutse ryari? Yavukiye hehe? Ubundi uyu musore bita Turahirwa Moses, uyu nguyu wamenyerewe ku izina rya Motion, ni umusore mu kigero cy'imyaka 34, akaba ariwe washinze inzu y'imideli ya Motion. Iyi ni inzu izwiho gukora imyenda igaragaza umuco nyarwanda ndetse n'ibindi bijyanye nawo. Benshi mu bakora imideli n'abanyamideli muri rusange bamureberaho, dore ko hari byinshi amaze kugeraho binyuze mu mideli. Uyu nguyu ni role model wa benshi. Moses yamenyekanye cyane ubwo yakoraga imishanana y'abasore bakunze kwambara iyo bagiye gusaba, ikaba yari itaziriwe n'amasaro y'umweru ndetse n'umukara. Bituma imyenda n'umusore yakoze ihenze yarashimwe na benshi, maze itangira kugenda ikoreshwa mu birori bitandukanye. Kandi nawe ugiye ubona aho bayikoresheje, cyangwa uri kunyumva muri aka kanya wigize kuyikoresha uyambaye. Uyu Turahirwa Moses yavukiye mu ntara y'Uburengerazuba mu karere ka Nyamasheke, ni naho yize amashuri abanza ndetse n'ayisumbuye. Yakuze nk'abandi bana, ariko agakunda gukora utuntu tw'ubukorikore, akanakunda kwambara neza rimwe na rimwe, akajya anakora imyenda bashiki be mu gihe bagize ibirori. Kwisanga mu mwuga w'ubudozi yabikomoye ku mubyeyi we, kuko mama we yari umudozi ndetse agakunda gutuma Moses ibitambaro byo kudodamo. Bihera ubwo ngubwo Moses arebera kuri mama we. Kandi Moses turi kugaruka muri aka kanya, uyu nguyu wabo batumaga ibitambaro gutya iyo yageraga iwabo mu gihe mama yabaga ari kudoda. Uyu musore ni wabaga uri kubikata, maze impano y'ubudozi ihera aho ngaho. Uyu musore abyumvamo, atangira kuzajya adoda utwenda tworoheje, aho twavuga nk'amakabutura, amashati ndetse n'utundi. Nk'uko nabikubwiye, ni nawe anadoderaga imyenda bashiki be. Uyu musore impano yo kudoda ndetse n'urukundo bizamuka gutyo. Gusa mu mwaka 2010 Moses yaje mu mujyi wa Kigali kwiga kaminuza mu ishuri rikuru rya IPRC Kigali, yiga ibijyanye n'ubwubatsi, icyo bita civil engineering, mu ishami ry'amazi. Kandi muri iryo shuri yigagamo rya IPRC Kigali, uyu musore yahagiriye n'umugisha, yanahambikiwe ikamba rya rudasumbwa. Nyuma yo gusoza amasomo ye muri kaminuza, Moses yagiye abona ibiraka byinshi bijyanye n'ibyo yize, ariko akabikora atabikunze cyane, kugeza ubwo yaje kwerura kagiye gukomeza umwuga w'ubudozi, nubwo nta muntu wigize amushyigikira, kuko bose bakunda kumubwira ati Moses, kora ibintu wize n'ibyo ufite impamyabumenyi. Moses yigeze gutangaza impamvu yahisemo ubudozi kurusha ubwubatsi. Uyu musore abitangaje muri aya magambo agira ati, numvaga ari wo mwihariko ndi bushake, werekana u Rwanda, werekana umuco wacu, cyangwa se ubukorikori bwa Kinyarwanda n'ubwo abanyarwanda, ariko nkagerageza noneho no kubishyira ku myenda, nkabihuza n'imyenda igezweho. Uyu musore yakomeje guhirwa muri uru ruganda ndetse akomeza no kuboneramo imigisha myinshi cyane, kuko uyu musore uruganda bita Motion ni uruganda rwakuze rugera ku isi hose. Ubu kugeza kuri uyu munsi ni imwe mu nzu z'imideli zikomeye mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hirya no hino. Uyu musore kubera impano ndetse n'akazi akora ko kudoda, ibi ngibi tuzi nk'imideli, yabigiremo imigisha myinshi. Uyu musore kuko yigize kwandika amateka, aba umunyarwanda wa mbere wambitse uwo bita Jason Derulo. Uyu ni umuhanzi ukomeye mu gihugu cya Amerika. Uyu musore yabashije kumwambika, kandi ababyibuka neza, uyu musore yanambitse ikipe y'igihugu ya basket iyo bita Sudani. Imyenda yanashimwe na benshi ndetse kugera no ku bakinnyi bakomeye ba NBA muri Amerika, aho bagiye bayigarukaho cyane. Uyu ni umusore wakoze ibintu byinshi bikomeye, ibi byose bigishweho n'icyo bita imideli. Gusa mbere yuko tujya kure, kugira ngo tugaruke ku buzima bwaranze umusore bita Moses, uyu nguyu washinze inzu y'imideli bita Motion, ndagira ngo nsubize inyuma gato, ndagira ngo nsubize mu myaka yabanje, tugaruke ku kiganiro yagiranye n'igitangazamakuru bita Inyarwanda. Iki ni kimwe mu bitangazamakuru bikomeye mu gihugu cy'u Rwanda. Ubwo bamubazaga ibyerekeranye n'ubutinganyi, bavuga yuko muri iki gihugu cy'u Rwanda abenshi bagaragara mu mideli bavuga yuko harimo ikibazo cy'ubutinganyi. Moses ubwo bamubazaga kuri ibi bintu, umva amagambo yasubije. Mu magambo y'uyu musore yaragize ati, njye sinumva impamvu bagakwiye guteza induru. Ubu se naza nkakubaza ngo kuki uri umukobwa
kuki wakoze ubukwe? Ibyo sinshobora kubivugwaho mu buryo buri negative habe na rimwe, kuko nuvuga umuntu uko ateye nta nubwo nkeneye kumenya ngo uri umutinganyi cyangwa nturiwe, ngufata nk'uko nafata undi muntu wese. Ayo ni amagambo n'umusore yasubije ubwo bamubazaga ikijyanye n'ubutinganyi. Kandi mbere yuko dukomeza ndagira nkwibutse kano kantu. Ese wari uzi ko uyu nguyu bita Moses yigeze gufungirwa muri gereza y'Amageragere? Ushaka kwibaza ngo byari byatewe n'iki? Uyu musore yari akurikiranweho icyaha cyo gukoresha ikiyobyabwenge, icyo bita urumogi. Iki murabizi ko mu gihugu cy'u Rwanda kugikoresha ari icyaha gikomeye cyane. Gusa no musore ubwo yajyaga ku mbuga nkoranyambaga yaragize ati mu gihugu cy'u Rwanda niho honyine banyemerera kunywa itabi bita urumogi, bakanyemera no kurinywa mu busitani bw'umujyi wa Kigali. Uyu musore ibi ni bimwe mu byo yari akurikiranweho. Icyo gihe rwari urubanza rutoroshye kuko banamupimye mu maraso ye basangamo ikigero kiri hejuru cy'ikiyobyabwenge bita urumogi. Gusa ariko umwunganira mu mategeko yagiye asobanura avuga yuko no musore yabikoresheje mu gihe yari mu gihugu cy'Ubutaliyani. Byari ibihe bitoroshye muri icyo gihe kuko no musore yarimo araburana asaba yuko bamufungura maze agakurikiranwa ari hanze, kuko ngo yarimo arakurikirana amasomo y'icyiciro cya 3 cya kaminuza. Ibyo ni byinshi no musore yagiye anyuramo. Gusa ariko ndagira ngo twikomereze. Twigarukire ku nkuru y'uno munsi. Uyu munyamideli tuzi bita Moses, uyu bashinze icyo bita motion, ino nzi ikomeye cyane y'imideli, uyu munsi yongeye kugaragara mu isura itari nziza. Ni isura akunze kugaragara muri rimwe na rimwe. Uyu musore yongeye kugaragara yambaye ubusa ari muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu aho bita Abu Dhabi. Uyu musore abantu benshi babigarutseho bavuga bati ese kubera iki bino bintu ari byo byamubase, ufite byose nta na kimwe abuze, ariko akaba ari umusore ukunda kugaragaza ubwambure bwe kandi ari ibintu bidasanzwe ku bahungu. Iyi si inshuro ya mbere bibaye kuko bibaye inshuro igera nko ku ya 3 uyu musore agaragara muri iyi sura. Abantu benshi bakunda kumugarukaho mu bintu byinshi, abenshi bavuga ko ari umutinganyi, abandi bavuga ko akorana n'izindi mbaraga. Gusa ariko nta gihamya nyirizina kibigaragaza. Gusa ariko motion akunze gutungurana, akunze kugaragaza utuntu nk'utu. Ababyibuka mu minsi yashize yigeze gushwana n'abantu bakomeye mu gihugu cy'u Rwanda, ndetse abenshi banamugarukaho cyane, by'umwihariko n'umunyamakuru bita Kenisi. Uyu nguyu akaba n'umuyobozi w'igitangazamakuru bita TV1, ndetse akaba n'umuyobozi w'ikipe ya Gasogi. Uyu nguyu yigeze kuvuga yuko bitewe n'imyitwarire y'uyu musore uyu nguyu bita Moses, ishati yari yarahaguze agiye kuyisubizayo ndetse akanayitwika. Ibi ni ibintu byagiye bikomeza kuvugwa hirya no hino, no kuri uyu munsi byongeye kuba. Ubu nawe ndi kukubwira no bita Moses, uyu nguyu washinze icyo bita motion. Ubu kugeza kuri uyu munsi nimwe mu nkuru ziri kuvugwa na benshi ndetse ziri kugarukwaho cyane, ndetse abenshi bari kwibaza impamvu y'umutera n'impamvu aba yabikoze. Ni ibintu bitoroshye nawe kubyumva, kubona umuntu w'umusore yambaye ubusa. Ibyinshi twavuga kuri uyu musore bita Moses, uyu nguyu washinze inzu y'imideli ikomeye mu gihugu cy'u Rwanda, iyi ngiyi tuzi ku izina rya Motion. Iyi ngiyi ifite ibikorwa byinshi bitandukanye haba imbere mu gihugu ndetse no mu mahanga. Iyi ngiyi ikora imyenda ihenze cyane, imyenda yambarwa n'abifite, ndetse n'imyenda ikundirwa na benshi kubera ubuhanga iremanywe, ubuhanga ikoranye. Uyu nguyu ni Moses ndimo ndakubwira muri aka kanya. Gusa ariko icyo nakubwira cyo, uyu ni umusore wanyuze mu nzira nyinshi zitandukanye. Nkuko nabikubwiye yavukiye mu ntara y'Uburengerazuba mu karere ka Nyamasheke. Aha ngaha yigiye amashuri y'abanza n'ayisumbuye. Aha yaje kuva akaza mu mujyi wa Kigali, aje gukurikirana icyo bita kaminuza, aho yanyuze mu ishuri rya IPRS Kigali nkuko nabikubwiye. Uyu nguyu kugeza kuri uyu munsi abenshi bamugarukaho cyane. Gusa ariko kimwe mu bintu abantu benshi bakunda kumugarukaho cyane ndetse banamuvumira ku gahera, ni uburyo akunze kugaragaza ubwambure bwe, aho akunze gushyira hanze amafoto yambaye ubusa. Ni kimwe mu bintu bimusiga isura mbi muri rubanda, akenshi bakamugarukaho cyane bavuga yuko ari umuntu udashobotse. Gusa ariko abakunda gukurikirana amagambo avuga ndetse n'ibikorwa akora, ni umusore ugaragaza ubwigenge bwinshi cyane ku buzima bwe. Aba yumva agomba kubaho uko ashaka ndetse akitwara uko ashaka, ko aba agomba kubaho ubuzima yihitiyemo ndetse yemeranya nabwo. Niyo nkuru nari ngufite uno munsi, ndagushimiye. Nge nk'ibisanzwe ni Philox Aime, cani kugezaho amakuru nk'ingiyi ni Philox TV show. Ngicyo nkwisabira making sure ko wakanze subscribe, ubundi usige comment na like mu biganiro nk'ibi tujye tubana buri munsi. Ndagushimiye cyane.